ubu hari ibintu bimaze kwaguka kwaduka umugabo cyangwa umugore agasaba umuntu ngo namwohereze ifoto atambaye ushize hari umuntu wambwiye kubera icyo kibazo yagize arambwira ati pase ndashaka gukizwa ariko ikibazo fiance wanjye ari kumbwira ngo amafoto yanjye yose atunze inambaye ubusagiye kuyashira hanze noneho ndamubwira nti wemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ati nakijwe hitamo rero hitamo guseba ugumane Kristo hitamo kubera ko ibyo wakoze wabikoze ukiri umupfu hari ibintu bimwe umuntu azakora ukagira ngo ubwenge bwarashize ukagira ngo wageze yuje wageze rusororo ndamubwira ngo no wahisemo kumenya Kristo nk'umwami n'umukiza hitamo bazite hanze nta kibazo icyangombwa nico wakiri ngo wewe ngo pasteur we ngo ubusa birashoboka none biragenda gute wemeye ko wakijijwe none afite amafoto yawe ari kuvuga ngo agiye kuyasuka hanze hitamo niwe wazitanze ngo pasteur we ngo ntibishoboka none se urahitamo kongera gusubira kwa shitani nubwo namuherutse sinziga niba yarongeye kuja kwa shitani cyangwa yarahisemo gukomeza Kristo kuko twasezanye byanze yanze ngo ntiyokwemera ko bamuta hanze kambwa noneho umuntu azaseba mu isi n'ubundi ntawubaho tazoseba mu isi seba birangira ariko Yesu aguma ari Yesu wambaye muri wowe biramunanira umuntu ari mu kuja gushaka akamatangira agatekereza umugore azashaka uko azaba ameze ngo nintabona umugore umeze gutya ngo umeze gutya uziko nta muntu ugitekereza umugore uvuye ku mana benshi baramutekereza kandi bakamuhagwa n'Imana ariko hari abantu mu buzima gusa icapfa ni umugore icapfa gusa ni madame sibyo ngo nashaka apfe kubakutsa amenyo ntaco bimbwiye ngo ariko afite akantu ngo nta kibazo bitwaye ngo ntaco bitwaye ariko iyo mitekereze ntaho yajana no mu buryo bw'umwuka tibyojana kuko intambara yacu si ibi bintu tuza twumva byaho twavutse by'uko duteye oya twambaraga kiza mitekereze yacu imere nka Yesu tunejejwe yuko tuzabana nawe tunejejwe yuko dukunda urukundo rurutuko rw'amenwa tunejejwe nuko mwami Yesu
ushoboye byose imitima yabera ingana gutya duciye bugufi mwami we Mwami w'abami ayi mwami w'abami mwami Yesu mwami Yesu mwami Yesu mwami Yesu mwami Yesu turi mu gihe cyo guhagarara tukagarura ibyacu byanyazwe turi mu bihe byo kugwana turi mu bihe byo gushika turi mu bihe mwami Yesu we haleluya Yesu oh haleluya ushimwe kuri ibi bihe uri kuduha mana we ushimwe ko wadukunze muri ibi bihe ushimwe kuri kutugasanira muri ibi bihe ushimwe kuri kudukomerera ku bihe byiza mwami Yesu turi mu giterane cy'abarazwa iby'ubwami mwami wabonye ko kigomba kubera kuri uyu musozi wa Betami kubwa impamvu tutazi ariko ibyo wibwira kutugirira ni byiza si bibi tugiye gufata umwanya tuvuga ijambo ryawe mwami muri imbyara nimize ngo siwezi imimi peke yangu kushinda mambo ya shetani ariko ndasaba imana ngo yatse umuriro mana we uyu munsi ntubusanzwe uyu munsi ntumenyerwe uyu munsi ntiwumve nk'ibintu bisanzwe uyu munsi tufate nk'uwa mahirwe adasanzwe tituzi iminsi dusigaje byaba ari uyu munsi nimugoroba byaba ari mu masaha make byaba ari ejo bundi dwe kubika ijambo ryawe mu mitima kugira ngo tutagushumuraho mwami Yesu abera bose bangana gutya bari kutwumviriza ubahe umugisha ubahe kumva umugisha wo kumva mwami we niwe uzutanga niwe uzutuma abantu bumva utabateye kumva ntibakumva abadukurikiranye bose hirya no hino mwami Yesu aya magambo tugiye kuganira aba magambo mazima ucishwe bugufi minwa yacu icishwe hikara nawe maso yacu arebe ibyo mu ijuru ibitekerezo byacu bitekereze Yesu ubuntu n'imbabazi bikomeze bigure mu mitima yacu tubisabye mu izina rya Yesu amen haleluya murambabarira kugira ngo numve ko mfata umurongo mwiza turashima Imana ko yaduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire amagambo y'Imana ntabwo ari ubuhanga bwinshi nta no kumenya cyane nta no gukomera cyane ariko hari impamvu Imana ari njye yatumye ko mpagarara hano hantu haleluya ubutaha wenda nawe uzahahagarara tukumve ariko Imana ibaho umugisha ku bantu mwadutekereje wenda ndatekereza ku uyu munsi kwa gatanu wenda singe wari kubwiriza iyo biza kuba ari amateraniro yacu ariko kuko mwadutekereje Imana ibaho umugisha mwaranejeje kuva umunsi twaganiriye namwe hari ikintu numvishe muri njye mbakiriye muri abantu beza buriya umuntu ntashobora kukwihisha cyane iminsi tumaranye ndatekereza ko turi kubonana cyane hari uko buriya tuba twababonye cyangwa natwe mukatubona ariko ndashima Imana ko Imana yabagiriye neza yabahaye gutekereza neza kugira ngo mubashe kuba muri ibi bihe amen abasore bangana nkamwe kugira ngo mutekereze ibi bintu njyewe byanteye umunezero cyane ndebye uburyo muri gukora ndebye uburyo abakobwa bahagaze ariko yeme nyabuna abasore barebe bari abakobwa nokuri narebye abo bana b'abakobwa mwankoza ahantu Imana izabahe gushakwa neza timukabura umwanya wo gukorera igiterane muri abantu beza niba arimo abakobwa niba ari abahu abadamu simbizi ico bari co cose Imana ibagirire neza abasore Imana ibaho umugisha mwakoze ikintu cyiza kuri ananezerewe cyane hari abantu wenda bashobora kuba bafite uko babivuga cyane yaba byari gushobokana ari kubabwira wenda bakabimvugira ariko mwanejeje nanezerewe n'ukuntu mbona abana batoya muri aba papa muri aba mama ariko mufite umwete wo guhagurukira Imana haleluya guhagurukira Imana mu myaka yanyu nico nica Imana ikunda imyaka ubusore bw'umuntu umuntu agomba kukoreshamo by'Imana ishaka Imana ibaho umugisha
turashimira abitorero abayobozi bacu abapasiteri mwese Imana ibahe umugisha mwaduhaye iteme nziza uyu munsi natangaye kubera ko hari ukuntu Imana izitegura ibintu maze iminsi mbwira abantu buri munsi Imana yaduhaye amateraniro muri Betame sinzi ko iki kintu umuntu ari mu kukivuga mu kacumva wenda hari ukuntu mushobora kuzumva ariko Imana yaduhaye amateraniro kuduha amateraniro si ukuvuga ngo twuzure si ukuvuga ngo tumere gute amateraniro ni imitima inezerewe haleluya ni imitima iri kuririmba indirimbo nazaza ni indirimbo zuzuye umutima nta kindi cyuzuye umutima nta kindi kiri mu mutima dufite indirimbo dufite amashimwe ico gihe rero ntabwo ntacu wakigura nta nico watanga kugira ngo Imana ikuzuze umunezero niyo mpamvu rero ibi ni ibihe Imana ureba Imana ukuntu iri mu kutugenera ibintu tutateganyije kandi bitunguranye mu minsi yashize twagize igiterane cha Pastor Josh gitunguranye nabwo gutya gusa twamadufatira na bene data baraza baradufasha twese tureba iminsi itatirashize ejo bundi aba bari gukorera muri gospel biranga mwama muza gutya Betami ko murabona tutarage ko murabona Imana itaratugendereye Imana yadukoreye ikintu icampa tukagitahura twese tukumva impamvu y'ibi bihe ni ukuvuga ngo aka karere karafashwe uko karafashwe nta pepo yozunguruka habera narebye nijoro ukuntu mwa musenga nta pepo yokandagira nikimenyimenyi ntaririmo ntaryo kubera ko abera bahuye haleluya haleluya ijambo ry'Imana zava ngo nzongera ngo mpuze ngo abakumbuye guterana kwera nzongera mbegeranye iki ni igihe Imana twigeze kugira ibyifuzo turavuga ngo mana ni gute abantu bazongera kwegerana bagakundana ni gute abantu bazabava za gitarama abandi bavezahe abandi twongere duhuze guterana kwera ndashima Imana Imana yaduhaye amateraniro haleluya tarindi shimwe ndi mukumva niryo shimwe dutume igitabo baduhaye kugenderamo Samweli wa mbere 30 ibice 30 ku murongo wa mbere turaza kugenda dusimbuka kubera ko Nuko Dawidi n'ingabo ze bagera Isikuraji ku munsi wa gatatu basanga bimereki bateye igihugu cikusi n'Isikuraji batsinze Isikuraji bahatwitse banyaza abagore n'abari bariyo bose abato n'abakuru ntibagira uwo bica ahubwo babanyaze barigendera Dawidi n'ingabo ze bageze mu mudugudu basanga bawutwitse kandi abagore n'abahungu babo n'abakobwa babo banyazwe Dawidi nabo bari kumwe bahera ko batera hejuru bararira baraboroga bageza aho bataki bashakurira kandi abagore ba Dawidi bombi Ahinowamu na Umunyayezereri na Abigayeli wari mukana bari w'i Karumeli nabo bari banyazwe maze Dawidi arababara cyane kuko abantu bavugaga nk'abenda kumutera amabuye abantu bose bari bafite agahinda umuntu wese ababajwe n'abana be n'abahungu n'abakobwa ariko Dawidi yikomereza ku Uwiteka Imana ye amen maze Dawidi abwira Abiyatari umutambyi mwene Ahimeleki ati ndakwinginze nzanira efodi hano nuko Abiyatari azanira efodi Dawidi aherako agisha Uwiteka inama ati ninkurikira izo ngabo nzazifata aramusubiza ati zikurikire kuko utazabura kuzifata ukagarura byose amen iri jambo ni ijambo ryiza kandi rireba umukristo wese mu magambo yose nakomeje gutekereza nibajije ukuntu bageze mu gihugu mu mudugudu bakabura ingabo n'imwe yatabara abaturage kuko ari umunsi wa gatatu badahari ibaza iminsi ingana gutya kugeza igihe bagiye bagafata abana bagafata abagore bagafata bakabijana umuntu ashobora gutekerezamo amagambo menshi bitewe na temi kujemo cyangwa iki hari gihe rimwe na rimwe satani ni umwanzi hari gihe rimwe na rimwe satani aza tunyura muri humye niko navuga agasa nk'uturangaje
mutekereze gusiga abantu bangana kuriya nta wundi muntu barinze mane dutabare eh kugeza igihe binjira mu mudugudu nanezerewe ubwo nari nageza nsoma iki gice nkavuga ngo mana we asandi ko batabishe ngo basanga ari imirambo kuko byari gushoboka ko basanga babarangije ikintu bakoze gusa barabanyaze ngo barangize batwika umudugudu ngo bahageze haba ikintu citwa marira ibaza ahantu ugeze ukabura abana ukabura umugore ukabura abahungu ukabura mugasanga bahatwitse byatumye ntekereza amagambo y'Imana ukuntu umuntu azarangara gatagakinisha ibintu ibintu bikagucika natekereje Samusoni Samusoni ukuntu Delila yamukinishije aramukinisha kandi nko mu mikino ariko Satani ngo rimwe nari mwiziza yigize marayika w'umuco Satani ikazi kaguhendahenda natekereje nk'abantu benshi yagikoreshaho aha ngaha Samusoni yaramuhendahenze yaziye mu mbabazi tekereza ukuntu Adamu na Eva yaziye nko mu buriganya tekereza ukuntu hanoho yaje mbese iri kugwana buri ya Satani igira ama strategy nk'igihumbi kandi buri muntu wese zimutera ku rwego rwe tuvuge ngo amen Satani igira buri muntu wese abanyembaraga ifite ukuntu izibatera abanyantege nk'ifite ukuntu izibatera abavyutse ifite ukuntu izibatera batavyutse ifite ukuntu izibatera Samusoni yamuteye mu buryo butangaje imuterera mu kitwa umugore we ariko ari maneko tuyabimenya ko yashatse maneko ariko Delila niwe mugore wagaragaje ikintu kibi niwe muntu wagaragaje isura y'urugombi Imana irinde ingo za Delila kabisa ba maneko Mungu Imana ibabarinde kabisa umugore kuza gusa afite gahunda yo kukwica atandukanye kabisa na muka Dawidi ukuntu se yagambiriye kwica umukwe umukobwa mugira inama y'ukuntu bari bubige baratandukanye Mika baratandukanye pe ariko Delila aza ari kuri mission yo kugira usangwa zananize Samson ninde muntu ufasha gusoma kugira ngo mugende mwumva utundu yari kwamukoresha James ngwino hano usenku wicaye hano hafi umfashe gusoma kuko ndasoma ahantu ndagenda nsoma abacamanza 16 turi kuvuga ukuntu Satani agira amayeri yo gutera abantu rimwe na rimwe ashobora kuzira mu mbabazi ntubashe rero kuba wabitahura ariko reka duhumbe ijambo ry'Imana abacamanza 16 ku murongo wa 4 ari uhera katusome yego aravuga ngo hanyuma y'ibyo abengu ku mugore wo mu gikombe cha Soreka witwaga Delila abatware b'Abafilisitiya basanga uwo mugore baramubwira bati umuhenda ubwenge umenyaho imbaraga ze nyinshi ziva tumenye uburyo twamushobora tukamuboha tukamucogoza umuntu wese muri twe azaguha ibice by'ifeza 1,000,000 ngaho mwumva uwo mudamu Samusoni akunda kimwe na ukuntu uzukunda yumva hawe Delila ariko Delila bama bamugira inama z'ukuntu ngo azamuhenda ubwenge kuko usomye haruguru hari ukuntu bari bamufashe umudugu baramugota ngo arangize afata porta yose ya mayiza babona n'umuntu babona ni igihumbi noneho bagira amahigwe yabo nyine ya Satani ngo abenguka Delila babonye amubengutse baramubwira ati nta kindi rero wabonye umuhungu ukuntu ari umunyembaraga none turashaka kuzamuhenda ubwenge ukamenyaho imbaraga zizire bama bashiraho n'ibiguzi musarira ifaranga izifaranga muzamubona izifaranga ntacyo nzivuze kuko si umunsi w'ifaranga ariko sinzi impamvu utuntu twose tuza tugenda dufatana n'ifaranga n'ibiguzi hanyuma soma ku murongo wa 6
kuri gatandatu aravuga ngo nuko Delila abaza Samusoni ati ndakwinginze mbwiraho imbaraga zawe nyinshi ziva nicyakuboha ugashoboka Samusoni aramusubiza ati bambohesha isura mbisi ndwi zitaruma nacogora nkamera nk'abandi hanyuma abatware b'Abafilisitiya bazanira uwo mugore isura mbisi zitaruma arazibohesha kandi umugore yari afite abantu amwubikije mu ijoro nuko aramubwira ati wapfa Samusoni Abafilisitiya baragusumiye Samusoni acagagura izo suri nk'uko utugozi tw'imigwegwe ducika iyo tugeze mu muriro nuko imbaraga ze ntizamenyekana uretse gato ko murumva ukuntu bimeze uziko hari igihe satana azakina mu bintu byoroshe Samusoni ganti yari yoroshe Samusoni nta ntwaro yitwasaga yagendaga iringi imbaraga simana yagendaga iringi imbaraga simana niso samuheshaga gutsinda abafilisitiya wafata isura imisi ndwi ukambuha nanjye nahitamera nk'abandi bose Delila yamabikora niba ariko reka turebe aramuboha ngo abantu bari bubikiriye ngo aho ariko Delila ni igihu yarangiza akamubwira ngo wapfa Samusoni umve yagejeje inshuro zitatu akamubwira ati none wofata umugozi mushasha utarakoreshwa ukambuha niko byogenda wofata umusatsi wanjye ukawufunga niko byogenda aramukini aramubwira akamubwira akabikora ariko satani ni mubi kandi agira ubwenge agira mayeri ateye ubwoba hanyuma ijambo yantangaje numvise ryanteye ubwoba soma ku murongo wa 10 5 wumva ukuntu yatangiye avuga Delila aramubwira ati wakagize ngo urankunda kandi tudahuje umutima umpemukiye gatatu utambwiraho imbaraga zawe nyinshi ziva ariko kuko yamushimikiriye iyo minsi yose akamubaza muhata amurembeje nk'uwenda gupfa nuko amubwira ibyari mu mutima we byose aramubwira ati nta cyuma cogosha kigeze kinyura ku mutwe kuko nabaye umunaziri w'Imana uhereye nk'iva mu nda mama nakogoshwa imbaraga zanjye zanshiramo ngacogora nkamera nk'abandi yamaze kuvuga gutyo ngo Delila yamamenya ko amubwiye ukuri yamavuga ati ibangura rimenye yamatuma ku Bafilisitiya ngo noneho dore ko twabakinishije kenshi ariko noneho ubu n'inshuro ya nyuma n'inkubwe ya nyuma nimuzamuke mwabyumvishe kandi yamuteze ijambo ngo uravuga ngo urankunda ariko ndagukunda dufite abakristo sinzi kibazo cabaye reka tuvuge mu rubyiruko n'abamama n'abagabo saba si urubyiruko gonyine kuko batwaye abagore batwara n'abagabo batwara n'abana bose barabatwaye ubu hari ibintu bimaze kwaduka umugabo cyangwa umugore agasaba umuntu ngo namwohereze ifoto atambaye ushize hari umuntu wambwiye kubera icyo kibazo yagize arambwira ati pasite ndashaka gukizwa ariko ikibazo fiance wanjye ari kumbwira ngo amafoto yanjye yose atunze inambaye ubusagiye kuyashyira hanze noneho ndamubwira nti wemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ati nakijwe
hitamo rero hitamo guseba ugumane Kristo hitamo kubera ko ibyo wakoze wabikoze ukiri umupfu ari ibintu bimwe hari ibintu bimwe umuntu azakora ukagira ngo ubwenge bwarashize ukagira ngo wageze yuja wageze rusororo ndamubwira ngo no wahisemo kumenya Kristo nk'umwami n'umukiza hitamo bazite hanze nta kibazo icangombwa nico wakiri ngo wewe ngo pastor we ngo ubusa birashoboka none biragenda gute wemeye ko wakijijwe none afite amafoto yawe ari kuvuga ngo agiye kuyasuka hanze hitamo ni wewe wazitanze ngo pastor we ngo ntibishoboka none se urahitamo kongera gusubira kwa shitani nubwo namuherutse sinziga niba yarongeye kuja kwa shitani cyangwa yarahisemo gukomeza Kristo kuko twasezanye byanze yanze ngo ntiyokwemera ko bamuta hanze kambwa noneho umuntu azaseba mwisi nubundi ntawubaho tazose bamwisi seba birangira ariko Yesu aguma ari Yesu wambaye muri wowe biramunanira Satani ari kunyaga abantu bicaye mu nzu y'Imana ntabwo bari hanze pe ntasa abantu saba pagani bamwe bari mu kwibesha bakagira ngo bagiye kuzohereza akayikubita kuri stati si rimwe si kabiri si kane bimaze kuba ukandikira umuntu ukamubwira ngo ibi ni ibiki bibaye ngo sori yagira ngo arayisiba bamaze kuzakira muri galeri bikabirarangiye induru noneho n'abatazi kubarara kundi muntu maze bakazohereza yewe wewe ubonye amakuru abaye ariko iyi si n'ukuri sinzi ikibazo cabaye mu isi sinkizi hari ukuntu njyambwira abantu nigihe baciyemo twa tuntu tw'uduce ukaza usanga abantu b'abakristo badushize ku mastati kakantu kabereye kakadefo mu materaniro ukabona abantu bagacimbuye nawe ukazamugashira kuri stati ngo hahaha ariko umwuka w'Imana yagiye Samusoni kubwa gukinisha icyo Imana yari yaramushizemo imbaraga ziramushirana bamaze kumwogosha bamubwiye kuko bari basanzwe bamubwiye ngo wapfa Samusoni ngo agire ngo areguka asanga yabaye igitiga rinda neza icyo wahawe Rinda neza icyo wahawe atagira ukwambure ngabire yawe Rinda neza icyo wahawe Dawidi agisha Imana inama aravuga ngo ese nkora iki ngirende nokurikira ibi bintu nobigaruza ngire gute Haleluya ngire gute nkora iki ngire gute abana bagiye abagore bagiye kuko bari bamumereye nabi bendaga kumwica bari barakaye tekereza kugera mu rugo kamubura abantu bawe umuyobozi buriya nasetse uzi ko umuyobozi iteka none se nkakureba bari bagiye kumutera amabuye cyangwa kumwica aziriki yaziraga iki yaziraga ubuyobozi Hallelujah. Ngo Imana iramusubiza ngo nazikurikire ngo kuko atazabura kuzifata wakabigarura. Hallelujah. Ariko Imana ni nziza. Nta muntu wese uza wegera Imana ngo ireke kumugira inama nziza. Mbabwije ukuri, Imana ntabwo ari umuntu. Ntabwo ari umuntu. Ariko Imana ni nziza ibiri zivuga ngo Samusoni ngo umusatsi urongera uramera Imana ishimwe ko ari Imana ishimwe ko itazareka bera bagenda iheruheru habe nubwo nabo bose tuba tuvuga umuco w'Imana uzongera ubagarure
uzongera ubagarure bahagarare mu mbaraga bagiye batesha agaciro bongere bagende bica ubumara bwose bwa Satani. Dufite ibyiringiro Imana ya Israeli twadusenga. Ntabwo bizagenda gutya. Tibizagenda gutya. Nukuri. Ntabwo bizagenda gutya. Samusoni ngo umusatsi urongera uramera. Urongera uramera. Dawidi aravuga ngo ndabizi ko twasize umudugudu gutu. Ariko tugire gute? Dukora iki? Iyo byabuze iyo byagenze nabi uzukora iki? Uzugira gute? Uzukora iki? Hari abantu Satani, Satani burigira tu igira nk'utuntu twudu. Izigenda ishora kushora. Satani zimara kuguteza ikibazo cyangwa intege nke. Yarangise ikaza kukwihebesha. Ikazi kubwira ngo se wokongera ugahera. Wotangirira dore wakoze iki? Dore wakoze iki? Ufite nibimenyetso by'ivyoga wakoze. Ni ubifite pe. Umuntu yohagaragaza avuga ati uravuga iki ko wakoze ibi bintu to toka. Noneho ikakwima imbaraga zo kongera kugaruka ku muremyi. Ikabikwirengagirisha, ikabiguhusa. Hari ukuntu kwataka ugati by'Imana ukamena amabanga ukaba wakwangiza yarangiza ikakwihebesha. Ikakwihebesha ikakubwira ngo urapfuye ntuzobzuka ni wumva ijwi rikubwira kutazabzuka. Iryo sigi Imana kuko Imana ngo itwihanganira iteka. Watagira ngo numwe uzarimbuka. Imana iba yaraje ariko ngo wese azagira cyo akayikubita dore inkovu. Dore wabonye mwihanganire turebe kuwa gatanu ko bizabimeze. Akabigiye kuwa gatanu bisanga wabzutse ufite imbaraga. Amen. Imana ibwira Dawidi ngo genda uzabigarura. Imana ishimwe ko ari Imana. Imana ariko Imana muyisuhuze basi. Imana ni Imana. Ntabwo Imana yo kwemera guheba umutungo wayo. Tibikunda. Haraho Farawo igihe Mose yagiye kubwira Farawo ngo arekure ubwoko. Nahabisomye cyane nafashe umwanya wo kuyasoma ayo magambo mukuvu. Imana ibwira Mose ngo genda ukure ubwoko bwanjye muri Egiputa. Farawo arinangira. Ariko Farawo. Ariko Imana ishimwe ko ari iza yinangiza imiti. Farawo yari inangiye kuva nabaho. Ibaza aho usanga amazi yose yabaye amaraso. Ibikeri ukazubona mu buriri bw'umwami ibikeri. Akuze igikeri. Ariko Imana. Ariko Imana ni igikeri ukamono nyiramabonduka. Ibike. Mama sahani ibikeri. No, inda. Ariko muzi inda. Umuntu akishimagura, umuntu inda. Wenda abantu batabaye wa mugani mu cyaro. Inda. No, inda zatewe n'Imana ivumbi ryose ryakubitse rigahinduka inda. Ariko inda zazijyana na inda. Noneho mu bimenyetso atangiye nko kuja kwemera akabaza Mose ngo asubundi ngo uzajana abande kuja guta uzajana abande uzajana abande. Mose akamubwira ngo tuzojana abana, tujana abasore, tujana amatungo, tuzane tuzojana. Akamubwira ngo ya ngo basi ngo nimujana abagabo gusa. Sibyo haraho yabanje kubabwira ku bice 8 24 ngo nibagende ngo ariko ngo ntibaje kuri mube hafi aho nzaza nkomeza ngakora ku kazi riko nkabumva kumva akuyiruha nkabumva nashaka kongera nkavuga ngo garuka ariko aho kugira ngo nanone ube hafi wobakure kugeza igihe yamubwiye ngo najana n'abagabo ariko asiga ibi aravuga ati ntibishoboka kugeza igihe yamubwiye ati none siga amatungo titwogendaga ngo tuvure ibyo dutambira Imana ku cyago cya nyuma imfura zose natanga urebe n'amatungo yewe amatungo nayo yagize ingaruka za Farawo ngo aravuga ngo haba amatungo ngo haba abana ngo haba ngo shana zose ngo muje gukorera Imana muva ako Imana iza yemese mukomera Imana amashe Imana iza yemese Imana iza yemese. Haleluya. Hari ijambo riba muri Zaburi. Reka ndebe ko ndibona. Zari inezeza cyane. Zaburi 32 ku murongo wa 8 James. Haravuga ngo nzakwigisha. Mwereke inzira unyura. Yego. Nzakugira inama. Ijisho ryanje rizakugumaho. Amen.
subiramo haravuga ngo nzakwigisha nkwereka inzira unyura nzakugira inama ijisho ryanje rizakugumaho amen nzakwigisha nkwereka inzira ugomba kunyuramo nindangiza ngo ijisho ryanje Imana ishimwe ku jisho ry'Imana riduhoraho ngo ijisho ryanjye ngo riguhoreho nzakwigisha nkwereka inzira unyuramo nindangiza ijisho ryanjye rikurebe riguhoreho nibanda biteguye kwigishwa n'Imana Imana agamba kwigisha kw'Imana ntibiza bijanana nuko twatwumva biza bisa nkaho biya bitameze nka neza Imana yikubwiye ngo wemere ngugire inama ikakubwira ngo emere inama yanje emere inama yanje niba hari ikintu Imana yafashije Dawidi Dawidi buriya Dawidi ni umuntu mwiza niba hari ikintu Imana yamukoresheje Dawidi ni ugushirika ubwoba kumvira iriya nama buriya nico cari kigoye nico cari kigoye kuvuga ngo uragiye gusa mu ngabo ntuzaho ibintu bibyabere ntuzi uko bimeze nguragiye gusa ngo Imana yakubwiye nguragiye ariko Imana ni nziza yeme ti yari yanamubwiye ati basi nugera ha ukagera kuri aka gasozi ukagera kuri aka kagezi uraba oya yaramubwiye ngo genda ariko Imana kuko ari umukozi w'umuhanga yamitegura umuntu wari warushe wari wasige ngo asigara yarushe ku musozi gusa ngo agwaho ngaho ngo ingabo zagiye ngo baramubona ngo uriya muntu ninde basanga nuwo muba mu Bafilisti muba babimeleki abameleki hanyuma niwe wababwiye amakuru niwe wababwiye amakuru ngo arangiza musaba ikintu kimwe aramubwira ati ngiye kukwereka aho bari ariko tuzantange kuri databusha tuzantange ngo utange isiriko arije waberekanye nzahita mpfa baramugaburira barangije arabereka ntibigeze bamutanga amaze Dawidi ahakoragashe bibiliya zivuga ngo abantu bacitse nabantu bageze hafi ngira ngo ni nka mirongo reka nze mpareba hano nasomye ngira ngo nabantu bake bacitse bira ni kwivuga ngo bahise birukira ku magare yabo ku mafarashi ngo barihuta abo nibo babashe kurokoka ariko ngo abandi bose barapfuye haleluya barapfuye ni wumvira inama y'Imana ni wumvira ikimana iri kukubwira uzagaruza ibyawe byagiye buriya hari ikintu kimwe kibi kibaho ni ukutamenya ko wanyazwe sibyo mu gitondo batubwirije neza umuntu watubwirije masengesho biriya yavuze ngo n'abantu bahunze n'abantu 400 binagiye ku ngamiya zabo barahunga mu gitondo batubwirije hejuru y'ikintu citwa intambara nanezerwe cyane bavuze ko hari intambara umuntu yizanira mbese hari intambara ziturimo intambara za kamere intambara zitutuyemo umuntu wenyine akigwanya kubera kamere kaguturamo kamere kakubwira ikintu kamere kakubwira ikintu hanyuma ntekereza rino jambo naringiye kuvuga niba hari ikintu gikomeye mu buzima n'ukutamenya ko wanyazwe n'ukutamenya ko wanyazwe buriya ni ikintu kibi cyane umuntu akazareba abandi ko aribo banyazwe aho kureba ko yanyazwe ngo amenye ko yanyazwe buriya ntabwo ushobora kugaruza ibyawe byanyazwe uri kureba ko abandi aribo banyazwe haleluya abanyarwanda zavuga ngo icya mbere ni amakuru kugira ngo abisiraheli babashe kwinjira muri Yeriko ngo nuko ahabu yabashe kubabwira amakuru yarabwiye ngo abo bumvise amakuru yanyu ukuntu umwambuka inyanja itukura bahiye ubwoba ko nta bantu bahari nibihahamuke Banehemiya kuja gutsinda kuja kurwana nuko bababwiye amakuru ku wabo hameze utaramenya amakuru yuko umeze yuko wanyazwe ntabwo ushobora kugarura ntabwo ushobora kugarura haleluya ariko Imana ishimwe Imana kwigitumenyesha ikakwereka uko bimeze ikakwereka aho atari ikakwereka icyo ugomba gukora Nta kindi hano batubwiye yuko Dawidi akimara gushaka Imana akayigisha inama Imana yaramusubije mu gihe wanyazwe mu gihe wumva hari ibintu byanyazwe uri gukora iki
uri kugira gute uri gukora iki satana yagutwaye iki kwanza yagutwaye iki yagutwaye abana yagutwaye umugore yagutwaye amatungo abantu bazi rero reka tubigarure mu buryo bw'umwuka ntabwo ari ukuvuga ngo yagutwaye umugore ngo baramujanye ngira ngo ubu ngubu ntibakiye abanyagaketse wenda ahantu hamwe na hamwe hari intambara ariko satani ishobora kugutwara abana bakagenda ukababura buriya niba hari ikintu kibi kibaho ni ugutakaza ubumwe bw'imbaraga zo mu nzu amen ukabona abana ntimuri kumvikana ukabona umugore ntimuri kumvikana ukabona umugabo ntimuri kumvikana niba hari ikintu cyo kwataka vuba kikagushobora ni mu gihe izo ngabo zose zakuvuyeho buriya mu buzima uzarwane ku buryo urugo rwawe satana atagira abakwaka kuko nabakwaka ntubagwaneho nakoze muri zaburi hazavuga ngo ufite ikirimba cy'abana ngo kibuzuye abo bana ngo nta kindi bazavuga ngo bazavuganira abanzi mu marembo abana bagira imbaraga umusaza ngira ngo aba basaza bose bamaze gukura ubu ngubu hari aho muza mugera abana akaba ari bo bakora siko bimeze mwarakoze pe mwarabigishije mwarabashingiye mwagera igihe noneho mugasingiriza abana ugasanga nibo bari gukora ibintu byose nibo bari kugira rero nubona mu nzu yawe abana satani yarabatwaye reka tuvuge mu buryo bw'umwuka utunze abapagani kandi ari abana ariko ari abapagani imbaraga zaba zaragushizeho kuko uwo mwana ashobora kuba hari we wari Dawidi uzica Goliyati haleluya uwo mwana ashobora kuba ari we wari uri Dawidi wari kuzakwicira Goliyati wari kuzakubita igihanga cya Goliyati satani kamunyaga ishobora kwiba umugore wawe yari kuzaba Debora abarimzi ngo nta kindi yaturemeye kuhimbaza Imana nta kindi twaremewe n'imirimo myiza ukabona satani kwibiza umugore ukabona aragiye satani ramujanye abantu ko bavuga wenda kwiyo bakagira ngo ni ugupfa ukabona umugore wawe ni umupagani uzuje gusenga agafata icera agashira ku gatabureta akicara ukabona uragiye uragarutse usanze ari ku cere ukabona abandi ko baraja mu bitaramo ukabona umugore gusaba ku mazi azaba yaragukoreye ikintu gikomeye dufite abantu ubu ngubu bari mu gutahana abagore nijoro ngo basinze ariko satani yanyaze abantu bakorera igitangaza ibaze gutahana umugore ubushize hari uwanyweye yari umugeni bakaza bazana ari umugeni umugabo akaza bati sheri utagwa sheri mwa bahungu mwe muragowe akuzi kuzana umugore w'umugeni akakubwira ngo icyo yazanywe mu gitondo ni primusi uzi kuzana umugore aho kuzana umugore w'urugo ukazana maraya ngo izikenesha maraya ni umutego wamaze abantu ibihumbi n'ibihumbi ukabona umushikije mu nzu ose yari yarashatse gomeri akarira akababara ibaza umugore uzaya akamata umwana akaja kuzerera nyamara hari ibyo twagarura ababyeyi bakuru musengera abana batoya tureke kurangara amatungo ngo agende abantu ntibakagira ibyo gutangira Imana amatungo satani yarayajanye benshi wenda yarashize ese ibyo yoshira pe cyangwa abandi kamikubwira ngo ntukazutura kandi muzi ko gutanga ari umugisha ikamikubwira ngo ntukazutanga ikicara ku maturo yawe ikicara ku matungo amatungo agafatwa ukamusanga inzu wazavuga ngo bari abantu ngo nabashishe ngo ntibaza batanga niwumva bakuvuzeho ubushishi ngo ntuze utanga uba waranyazwe ikintu bibiri sivuga ngo ineza y'umuntu niyo imutera kugira ute uba waranyazwe urukundo mu bantu kandi ngo gukundwa kuruta ifeza gukundwa uzi ifeza yo gukundwa ukurusha umugisha kurusha abantu uriya abantu n'imbaraga zikomeye n'imbaraga umuntu akamabaho gusa satani kamwinjiza mu nzu y'imana akaba umuntu mwiza agakiranuka akagira ati yarangiza ikamubwira ngo ntukaze ukora ku mufuka kandi icyo abantu bazi umuntu utazutanga bacu baramuzi
ariko uyu mugoroba semene amen tugwanire turwanire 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 ugarura abana bawe uzubwira imana ngo sinshaka ko abana banje bazaba batinganye ndanze ndanze uhagarare uje mu mazi ugisha imana inama ico wakora tukareba umwana azagira gucya ngusa ngo nta kibazo ngo mwana ngo wagize gute hari ukuntu yari yahanyu abana adafashije ngo ibyo mpanumva makuru mpanumva mwarese adafashije biza kuba ibibazo bakora kubana bawe ngo ntibakaza kuvugira kubana abantu bakakubwira atabana ko baritwara nabi ngo nimukaza munkorera kubana muze murebe ibibareba reka mbabwire dani muramushinzwe James dani wanje dani nuhura na ukabona mu bijyogo karagira ukuntu te uzomukubite umukubite umubwire ngo we muzi ko satani ari gitangaza satani yimye abantu urukundo nta ugihana umwana wundi nguvuga tukuragenda nabi kezi kuragenda nabi ngo ntungendere kubana ayo mapepo ntubarundeho tugomba kureberera buri muntu wese ni mugenzi umureberere umwana nigira nabi kubite ari hafi yawe monti bagikogwaho bizivuga ngo abana bagomba gucaho bagahana umunyafu ubushize nagiye mu kigo abana barambira ngo iwabo hateye amapepo ngo amapepo ngo none ngo bari mukutubwira ngo twigwaze dutahe ndababwira nti n'iryo jambo muvuze ngo amapepo tworyumva twobanza tukabakubita akabanza akabavamo abana bari baragize akagurupe bakamabirembesha ngo bagwaye amapepo bakabatahana ngo bagwaye abadayimoni ngo babafashe ari ibintu satana azanyaga iyo utabaye maso ukazarira ubuzima bwawe bwose ukabona satana gutwaye umugabo ugaheba abantu siko se bari mukugenda ngo papa kanaka ngo ntaza ashaka konsenga ngo ntaza ashaka kontarama ari kuri mubiki uri mubiki uri mubiki wa mumama we uri mubiki satani karakunyaga umugabo ngaho wakavugije induru ngo urare uraruvuze induru ngo yaranze ngo yaranze niyo mpamvu mutaza mumbona ngo yaranze ukamubwiraga ngo ni ibintu nizambabaza akamavuga ngo sinza nshaka kuva aha ngo nza ngusanga mu rugo gusa yewe byibuze ntiwompa ariko mwaje mu mugi ngo pakana ngo nagiye mu mugi ngo ndaje ngo sawa muri aya magambo natekereje ibyo Dawidi yatanze kugira ngo abashe kugarura biriya bintu byose tugiye kuvuga nk'ibitambo bigeze muri bitatu semene amen kugira ngo agarure iriya minyago yari itanze yari baye igitambo yinjira muri ka yari igoye mu nganda ari injira abaroma 12 ku murongo wa mbere somera James tubi bitambo winjira hataza hinjirwa winjire hasome aravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubye imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kwikorera kwanyu gukwiriye amen nuko bene data haleluya ndabinginga kubye imbabazi z'Imana urashaka gushika urashaka kugaruza urashaka gufata ibyo satani yakunyaze ndakwinginze kubye imbabazi z'Imana nanjye ndiyinginze ndakwinginze mutambi imibiri yanyu mutambi imibiri yanyu haleluya abasore mutambi imibiri yanyu ibi bitambo kugira ngo mutazapiwa mutange imibiri yanyu mutambe muyitambe mutambe imibiri yanyu yo ari kuri jambo rindimo mutambe Desire mutambe imibiri yanyu ese gutamba umubiri niki niki iyo tuvuze gutamba umubiri niki niki iyo tuvuze gutamba umubiri mwumve gutamba umubiri abaroma 13 kuri 14 James yego haravuga ngo ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo kandi nimuhurwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza amen hagararaho kugira ngo utambe umubiri nta kindi bigusaba
ngo ni ukwambara umwami Yesu. Ishusho yawe igashira, ibyakera bigashira, ukambara ishusho y'umwami Yesu, ukambara Kristo. Haleluya. Muri ibyo yaravuze ngo nabaye musha, ibyakera yabinkuyeho, nabaye musha. Ni ukwambara umwambaro wa Kristo. Abantu ntibongere kubona wowe, ntibabone wewe wa kamere, ntibabone wewe mubi, bakabona Kristo. Pawulo yaravuze ngo ndiho ariko sinjye uriho, nyamara ni Kristo muri njye, ni uriho sinjye ukigaragara. Gutamba umubiri ni ukwambara Kristo. Haleluya. Kristo akagaragara. Akandi bavuze nagake. Akandi baravuze ngo kandi nimuhurwaho imibiri yanyu ngibone uko ikora ibyo yifuza. Umva tuyiha gahenge. Tuhu umubiri naratangaye. Uzorebe iyo warushonje warangiza ugasonza. Uzuvuga ngo uwompe ibintu byose bishoboka n'urya, sibyo? Ariko uzorebe iyo uhaze. Uzamva ukuntu bizabimera? Uzamva nta kintu na kimwe washaka ukama wumva ibintu byose. Timuhe imibiri yanyu kugira ngo itabone uko ikora ibyo ishaka. Timuyiha umwanya. Amen. Timuyemerere. Timuyemerera megwe igira. Umubiri ugira ibyifuzo uzusara gucyo ugasara. Umuntu azaca ku nzu nziza akamavuga ngo uwampiriya, yaca ku yindi ngo uwampiriya, yaca ku yindi ngo uwampiriya modoka. Umubiri wowe ureka wo guteza ibibazo. Timwemerera imibiri yanyu, timuyihugwaho. Amen. Timuyihugwaho basore, niba mudashaka kubohwa. Niba mudashaka kujyagwa, kunyagwa iby'agaciro. Tiwemerere guha umubiri wawe ibyuzu ushaka. Ngo nukubwira ngo genda ugire gutya ngo wamugenda, nukubwira ngo mpereza ka uwe. Tuwe. Ubuze uburenganzira. Ndakabonye nabuze uko nkoresha ko abantu bose baze. Ubuze umubiri uburenganzira bwawe. Muzi uburenganzira bw'umubiri? Tuwemerera uruba ryawo, amegwe yawo, irari ryawo, gupfa ku byaha, ukoresha iby'agahato. Haleluya. Amen. Ukoresha iby'agahato. Niko kuwutamba. Ikindi gitambo ugomba gutamba kugira ngo ubashe kunyaga, ubashe gushika, ni igitambo cyo kumvira Imana. Tugirire Imana gutya. Murarambiwe? Mwarambiwe? Mwarambiwe? Igitambo cyo kumvira Imana. Igitambo cyo kumvira Imana. Dawidi yataza kumvira inama Imana yari yamubwiye. Ntabwo yari kugarura bari abantu. Ariko yatanze igitambo. Kuko biri zivuga ngo nkunda kumvira kuruta ibitambo. Nibyo nkunda. Iyo usomye muri Samweli, nkunda umuntu wumviye kurusha kumva ibitambo. Kunda umuntu uzunyumvira. Kunda umuntu uzunyumvira ibizo mubwiye akanyumvira. Imana ikubwiye A ni A, ikubwiye B ni B. Imana ikubwiye ngo haguruka usenge muri iki cumweru, ufite intambara ukacihorera. Hari igihe kugaruza cya cumweru uzuje kukigaruza bikanga. Imana ikubwiye ngo ceceka wisubiza, ugasubiza. Kugira ngo uzogarure ijambo wataye. Biza bigufata igihe. Sibyo? Hari igihe Mwuka aza kubwira ati wacecetse ukama wanga. Ugaporomoka. Mwari nageza mbona sede za kera nizo umuntu yageza ashiramo za bande za kera. Ukazibona gusa kandi uko kara. Iyo kamera yakingutse ukabona gusa ukinguye ngo ha! Ukavuga. Satana za yama yatsa kandi gusa agasede kaka. Cece kanyabuna agasede usika. Ako satani ni satani. Ukabona umwuka w'Imana kuba kugira ngo ceceka wivuga. Iyo uvuze rimwe gusa. Agasede kazagamanga ugashiduka wamenya amabanga utari wakagomba kuvuga, ugasanga ibintu wabyangije bigeze kure. Ariko kumvira Imana. Haleluya. Biraruta ibitambo by'abanyabyaha. Kumvira Imana babyeyi ba mama basore mwe. Nitwumvira Imana ntabwo tuzanyagwa. Mwabyumvishe? Tituzanyagwa nitwumvira Imana. Ariko nitutumvira Imana tuzanyagwa.
ikindi gitambo ugomba gutama. Haleluya. Ugomba kugira umutima umenetse. Ugomba gutamba igitambo cyo kugira umutima umenetse. Hari abantu batagira umutima umenetse. N'igihe ibintu byapfuye ngo avuge ngo sorry. Uzi ko abantu batazavuga sorry mu buzima. Sorry. Sorry. Buriya Dawidi kwikomereza ku Mana yari yamenetse. Nikari kuvuga ati mana we, mana we, ndagira gute nonoko banyi. Yari yamenetse. Kuriya kwikomereza ku Mana uba wamenetse. Uba wamenetse. Tugira imitima imenetse. Ko ndabura uko nyivuga. Umutima ukomenta uzugarura ibintu uzanyazwa. Siko kwiza? Umutima ukomenta uzugarura ibintu uzanyazwa. Ariko umutima woroshe. Ushaka kuguhesha kugarura ibintu uzanyazwa. Niyo mpamvu Dawidi no mu kuja kwatura no mu kuja kwihana. Yageze agaragaza guca bugufi guteye ubwoba. Kubera kugira umutima umenetse. Hanyuma reka tuvuge intwaro tugomba kwambara kugira ngo ibi bintu bitazaducika batazatunyaga. Haleluya. Nizo tugiye gusoreza. Intwaro tugomba kwambara kugira ngo tutazanyagwa. Kugira ngo tutazakwa ibyo twahawe. Abefeso 6:10. Efeso 6:10. Ego. Aravuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ego. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri. Ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi. N'abategeka isi y'umwijima. N'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Ibisigaye dukomerere mu mwami. Haleluya. Ibisigaye dukomerere mu mwami. Kuko abantu turwana nabo tiboroshe. Mwumvisha ukuntu Delila yashukashutse Samson. Mwumvisha ukuntu yamugize. Uzi kunobogwa amaso bakagukuramo iyerekwa ryose ukaburi iyerekwa muri uru rugendo. Ukazugenda mwijima wicura burindi tumenye yuja tumenye yuva uzikuba impumyi muri urugendo uzikudasigara ubona ibyiringiro byo wiringizwa kuzabona bigashira mu maso yawe ukabura ibyo uzobona ukabibona gusuka bimpumyi kandi Bibiliya yavuze ngo kuko abo turwana saba afite inyama n'amaraso. Amen. Saba afite inyama n'amaraso ni imyuka mibi yahantu mu hejuru mu kirere imyuka mibi gusa yayigenda gutya gusa nta kugwana nta gufata icuma nta kwica oya tugwana n'imyuka mibi. Intwaro ya mbere ngo tugomba kwambara ngo twambara gakiza nk'ingofero. Haleluya. Twambara gakiza nk'ingofero. Mureke tureke gutekereza nk'abisi. Umuntu watubwirije kare yatubwirije ndabyumva cyane. Yavuze ngo hari intambara tugira mu mitekereze bitewe naho twavukiye naho twakuriye. Sibyo? Bitewe n'akarere wakuriye hari uko tuza twumva. Hari uturere twinshi. Nka mu Bagande wenda reka ntanga urugero rwo mu Bagande wenda umuco wabo bazaje gusuhuza umugabo bagapfukama. Sibyo? Siko abantu bari mu Buganda ngira ngo niko. Noneho rero twebwe yosanga duhagaze agasanga turahagaze. Ko turasuhuza bamuzehe tumeze gutya. Tabantu bataye imana nta discipline bagira. Uriya mugabo yabitandukanyije neza cyane. Izo ni intambara zo mu mitekereze bitewe naho twarerewe. Abantu bakama bumva ngo batavugije ingoma ngo baririmba indirimbo zo mu gitabo ngo ntibofashwe. Hari abandi bavuga ati mukubitemo tuvyine zira za drama. Sibyo? Hari umuntu wosanga bagira gutya, bagira taye ahantu twiriwe. Tituzi ibyo twiriwemo.
buriya nibiterwa naho umuntu yakuriye ariko arabazagira ngo ya drama kwa kuni abantu bakavuga zarwa bagasara muri drama kandi niba hari ikintu kitazagifasha ni drama hakuzamubona abandi bantu uzamubona undi muntu yanezerewe akazamavuza induru akazamazana ifaranga akazamapfunda bajya baririmbye mu bitabo zo gushimbisha ntibabone n'igiceri nyine biterwa n'imitekerereze nyine y'ahantu umuntu yabaye drama nyine abantu bayikunda zifasha ariko iyo mitekereze ntaho yajana no mu buryo bw'umwuka tibyojana kuko intambara yacu si ibi bintu tuza twumva byaho twavutse by'uko duteye oya twambaraga kiza mitekereze yacu imere nka Yesu muzi mitekereze Yesu yagiraga niyo kwita ku barwayi aribo bapagani iyo niyo mitekereze bageze basanga Yesu yicaye mu bapagani bikabatangaza ukuntu yicaye hagati ku muntu warindaya ngo karahanaguza guca imisatsi birenge neza bitangaza bikaba ariko imitekerereze ya Yesu niyo mizima kuko niyo yukuri Imana ihabwa icubahiro niyo myiza imitekerereze ya Yesu niyo myiza nutekereza nka Yesu ibyo ufite uzabirinda ntabwo uzanyagwa ariko nudatekereza nka Yesu sibyo umuntu ari mu kuja gushaka akamatangira agatekereza umugore azashaka uko azaba ameze ngo nintabona umugore umeze gutya ngo umeze gutya uziko nta muntu ugitekereza umugore uvuye ku mana benshi baramutekereza kandi bakabuhagwa n'Imana ariko hari abantu mu buzima gusa icapfa ni umugore icapfa gusa ni madame sibyo ngo nashaka apfe kubakutsa amenyo ntaco bimbwiye ngo ariko afite akanda ngo nta kibazo bitwaye ngo ntaco bitwaye mitekereze gusa yo gukunda ibyiza akaba ari gukuturunamo ariko nyamara dutekereza nka Yesu nibwo tuzabasha gukora tukazigama ibyo Kristo yaduhaye ikindi cya kabiri bavuze intwara tugomba kwambara ngo dukenye ukuri haleluya amen dukenye ukuri ngo twambaye gukiranuka nk'icuma gikingira igituza ngo dukwese inkweto ari zo butumwa bwiza bw'amahoro ngo kandi kigeretse kuri byose tutware kwizera nk'ingabo ariko tuzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yakumuriro haleluya amen dutware kwizera haleluya Dawidi yagize kwizera gukomeye kugenda gusuka agendera ku nama y'Imana yagendanye kwizera gukomeye kwizera kuza kuzimya imyambi yakumuriro ako imyambi ya satani itazigaragara ngo tubone ngo basi kumuriro wazamutse cyangwa umwotsi ariko iyo ubuzima bwacu bwuzuye kwizera hari imyambi buza bugenda buzimya mu isi y'umwuka semeni amen hari imyambi zikurasa gutya kumva nk'umwambi wo gukunda ubutunzi ugutibutsemo hari igihe satani ziguteza irari ryo gukunda ibintu ugasara ariko iyo nguyo gusanze ufite kwizera ngo kwizera kuza kwama kuzimya ya myambi tegufate imyambi y'amaganya kwizera kukama kwiga ngo we kwiganyira ngo uzagike uzambara iki kuko saza ibigukwiriye ukama umva kwizera ngo kuzimije wa mwambi wakumurira dutware kwizera haleluya dutware kwizera tuzabasha kuzimisha mu bihe abandi babona nta nzira ukabwira abandi ngo hari inzira mu bihe abantu babona ko bitazabaho reka mbwira abantu bazabona ngo ntibizashoboka n'ukuri takinanira Imana mu gihe cyashizweho tacayinanira Imana irashoboye tacananira Imana mu gihe cyashizweho tacho kuko ari nta jambo Imana izivuga ngo rihere Imana si umuntu ngo ibeshe mu kubara ngo cyangwa yicuse ijambo yavuze ngo izirikurikirana Imana ishimwe habe nubwo imyaka igihumbi yoshira Aburahamu Imana yaramubwiye ngo Sara azabyara imyaka ijana na Sara acuze kabiri ibaze kubwibwa ico kintu Aburahamu akavuga ngo nubwo Sara yapfa no mu mubiri wapfuye azabyara kuko ngo yasezeranije ngo niyo kwizegwa ngo no kubikora izabikora Imana ishimwe Imana niyo kwizegwa mutware kwizera Satani nazajya
haguru kuzumubwira ngo mfite imana fite imana itari bayari itari dagoni itari kigirwa mana imana imana ipiri imana imana itabangikanwa n'abantu imana itagendera mu nama z'abantu inama itagenda uko ibitekerezo y'abantu izitekereza imana ni imana mumvugire ngo imana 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 ako imana ni sisi imana ni sisi imana azuye abana bo kwa Yayiro imana yazuye ba Lazaro imana izitegeka ingumba zigasama imana izisubiza ibintu mu buryo byasandabutse kimwe kiririya ikindi kiririya imana ikama ibyegeranya ikama ibishira ku murongo imana izigera mu rugo rw'abapagani umuntu yari umupagani yari ikintu cananiranye ikama imwegeranya akazama sinze bagegwe igihe ako imana irakomeye imana iza yegeranya ibintu gutya izivuga ngo wamagufuka we egerana egerana umuntu akama ahaguruka yari umurambo kandi umurambo ucagaguye imana ni umuremyi haleluya imana izisanga ubuzima bwapfuye ikabushiramo umwuka umuntu warutakiriwe akabaho imana izigera ku muntu wari igicibwi ikamwemeza abantu Paul amaze imyaka abantu baranze kumwemera akamavuga ngo si wa wundi ariko ubuntu bw'Imana ngo bumugereho bwama bumwemera iminsi itatu Imana yamimwemera iramwemera yamimwemera yamavuga ngo kunamutoranije byarangiye don't worry tutinye Imana ni sisi abantu bakiya bakeka Imana izihindura ibintu bye ikama ibikora neza mu munsi umwe Imana yohindura umudugudu umunsi umwe mumvugire ngo imana ako imana ni nziza yeme imana ngo izirambura guca ikiganza isi yose igahaga isi kuko turahaga kubera ko yagize gutya imana yogira gutya wohwera mwosonza mukavuza induru ikijumba cohenda imana yakinze inzugi co hari ukuntu abantu bazamva ngo ntimukaza mushima imana ngo ku bintu ariko mwigize ibiki mwigize ibiki ngo ntimukaza mushima imana ngo ibyo kurya ayo ariko uzi imana yagufungiye yafunze ijuru ngo imvura ntigwe imana ishimwe ko yaduhaye ibyo kurya imana ishimwe ko yaduhaye ibyo kwambara imana ishimwe ko yaduhaye ibyo kunywa kuko yobifunga itangaza co ariko turashima umwami w'abantu haleluya turashima imana imana kwizera imana ni byiza haleluya kati vita kali tuwe na odari mungu ndiye nguvu yetu ya ajabu tuamini neno na ishara kubwa zitafuatana na amini shinda shinda nguvu ya kushinda Sina, sina kila saa Mungu anatupa nguvu ya kushinda Tumutii Yesu na nasi tu tutashinda Imana izigera ku mubiri mo kanseri ikawubwira ngo bamuzima Kanseri abaganga babuze uko bagira babuze uko begeranya umuntu ariko numvisha imbaraga zo gukiza Nukuri Imana izigera kuri kanseri ikamubwira ngo kira mu izina rya Yesu kanseri kwa mayumu diabete ikambwira ngo kama igakama ikabwira ibisazi toka ngo sizitegeka n'inyanza zikamwe imana irakomeye imana izigera mu gace kabuze umutekano kananiwe kumvikana ikamivuga ngo mwumvikane abantu bakama bahoberana uko imana yoshaka isi yose yoyihuza isi yananiranye mwabonye umuntu wese arimo gutemaha umwe akama avuga ngo nje nduyu ngo njewe nduyu abantu bamaranye kubera gusa kuzira ubujishi uko kuba umuntu ari umukongomani ndumu uyu nguyu uko hari ico dupfuye uko kuba abanyabukavu mwaje gutarama hano nabandi nabandi kimutazanya abakongomani benshi barimo nibandi ureza kabisa satani zamibi ishuka abantu kukantu kangana gutya ikamibashuka
muntu akamagenda ari igishukiki mwisa kazagenda ari igishukiki ngwiwe si umukongomani ngwiwe uri igiki kwanza kwa mbere uri igiki turabana b'Imana mukongomani wizeye yoruta umuzungu utarizeye uravuga ibana neza uba munyiri nyakatsi yoruta ibikomerezwa ako kwizera imana ni byiza we kwizera kuza gukomeza akantu katagira shinge na rugero kakama gakomera kakagagara ibigabo by'ibigango bigata gaciro mwizera imana timurako muri bato mwizera imana muyishingikirizeho murarane nayo muzukane nayo murebe ukundi zobagira abantu imana nizigira umuntu nta muntu uzugirwa n'abantu oya umuntu oyaye oyaye ngo rimwe na rimwe ngo iyamazi yihindurije ngo njenza mburunagamo imana yobanagamo abagabo ikamibanagamo ikabakorera ikabatunganyiriza ikabahereza ibyuzuye abagabo ijana bahagaze imana izayegeranya muvuge ngo izayegeranya Mani za yegeranya kegeranya ibintu bikegerana gutya papa ngo gakuri yaravyegeranye kuba abana barabaye abagabo ikavyegeranye jo munduka zusiga rubira abana gusara abantu iza yegeranya ibintu ikama ibyegeranya mukagendera mu murongo mwese wo kwizera imana ukazobona abana bawe nta utaza ukamubona abana bazabizera imana mugakomeza imana niyo nkuru niyo yo kwizegwa mani zigera mu itorero igakora imana muzi kwizikora iziko Aki imana ni nziza hari imyambi kugose hari imyambi y'amaganya imyambi y'agahinda imyambi y'amakimbirane imyambi uzuyibwira ngo katika jina la Yesu na haribu na vunja na bomowa abakorinto ba 2:13 ngira ngo kuko intwaro zacu ntizimeze nk'iz'abantu Mwumva bizeye Imana uko bizabimera. Dawidi yitwaje inkoni yitwaza amabuyengesha atanu ngo yitwaza n'ivumba ngo yitwaza n'umuhumetso. Ngo Goliyati amureze aravuga ati no. Uko umwagize ngo ndimbwa. Uriya mwana ni uje kuntera. Dawidi aramubwira ngo wanteranye uducumu n'amacumu. Ngo ariko njyewe ngo ndagutera mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli ngo uyu munsi ngo biramenyekana ko muri Isirayeli hari Imana mu isi Isirayeli bimenya ko Isirayeli igira Imana haleluya sinishingikirije wewe uko wifure biri zibangwa ari muremure ari ikintu ikiganyarare Dawidi gusangwa agira gutya ako nzantake kubera ukuntu numva nkunda mfite ufilime two kugwana mutekere ndadukunda cyane mutekereze nko kugira gutya gusa mutekereze nk'icyo kintu ukamubona ikintu cy'ikigabo ngo ako Dawidi niyo mpamvu ba mama bateye indirimbo ba mama bavuga tumba turabwira abagabo bakora ibitangaza ariko uyu nono bishe ibihumbi ariko Dawidi neza Dawidi abararirimba uziko hari igihe kiza kigera abantu bakaririmba bitewe no kwizera ufite urasanga abantu bararirimbye udateye urusaku ugasanga abantu bararirimbye mwizeye iki niki kirinze ibintu byanyu niki ni famiye ibirinze ni inshuti zawe zibirinze ni ugukomera kubirinze twizeye imana ikomeye haleluya twizeye imana y'imbaraga imana itaziruha imana itazinanigwa imana itazicogora turayizeye Imana itazibesha Imana itagira ngo mushana ngo nari nakwemeje ngo ariko ngo mushana ngo ndabona bidakunze ariko Imana izo yinjira hajya dakunze ikamivuga ngo birakunze yageze muri gereza gutya kuri ba Petero ya mikingura inzugi sibyo irakingura Paulo na Sila barasenze bararirimba imiryango ya gereza irakinguka wa murinzi yamavuga tayi wewe ndajahe bacitse bamamubwira ngo turi hano taho twagiye kubera ko imana iza yemeza turi hano twese nta numwe wagiye yamavaho ngaho yemewe niwe wabaye wafunguye Filipi torero gi Filipi kubera kwemezwa gusa n'imbaraga z'imana
zikwingura geti ntawagiye akingura gutya ntaha imana itogera habe nahari yabakingiranya abantu bagacumbika bagakubita ingufuri 80 imana yo zikundura gutya bagasanga ibintu byaciyemo imana ishimwe ko tugira imana sinzi ikibazo ufite sinkizi nanshe suzi byanje ariko ndi mukumva hari imbaraga z'imana zo kwizera nukuri kandi abantu binjiye mu rugamba dufite kwizera dufite kwizera benuku gukuraho imisozi kikayihindura amataba niko kwizera abantu bafite abana b'imana tugendana amabanga haleluya urashaka gukingira ibyawe ngo bitazibwa izera imana kwa biriya vuga ngo ntibishoboka yuko utizera ya inezeza ni ikintu kidashoboka iyo utizeye imana ntiwayinezeza ntacyawe cyagira ubuzima ariko iyo twizeye imana biza bicamo ibyashuwa 3:11 haravuga ngo ndaza vuba komeza icyo ufite hatagira ubutwari ikamba ryawe haleluya ndaza vuba komeza ibyawe bitagenda komeza nanze kwinjira muri ariya matorero ukuntu imana yagendaga ivuga ikavuga ngo ari urukundo rwarashize wibwira ari ukuri wari ku imbere yanjye iki ntukonje ntubize ngiye mukomeze ibyo mufite hatagira ugutwara satani n'umwanzi aragenda ashaka abaconshomera ashaka uwo yiba nta kindi ngo kiza kimuzana muri Yohana niko bavuga ngo n'ukwiba n'ukwica ariko dukomeze ibyo twahawe n'imana haleluya tubirindishe imbaraga z'imana tubirindishe intwaro z'imana tubirinde dusengeshe umwuka iteka usenge kugira ngo utazanyagwa imana ibahe umugisha tiyagira ikintu nawe na kimwe cyawe kigucika satani ntukemere ko gutwara ibintu byawe kakagutwara amahoro satani azatwara abantu amahoro akagutwara amahoro agashira mu nzu amahoro agashira akagutwara imbabazi zigashira akagutwara urukundo rugashira kwihangana kugashira kwinesha kugashira akagutwara ibintu byose bigashira ariko tubwira imana ngo mana uduhe guhagarara ku byo waduhaye sinzi wenda wewe ntabyo yagutwaye sinzi wenda yarabigutwaye ntawenzi buri muntu wese azamenye ibye ariko mureke duhagarare imana nibitubwiye ngo nitugende turagaruye imana kiratubwira ngo tugaruze n'ukuri garuze icyo wumva watakaje ukigaruze mureke twese duhaguruke dusenge sinzi icyo watakaje baza umutima ngo niki natakaje mana we niki nabuze niki buri muntu wese imana iraza kumuha igisubizo kugira ngo bize kugenda neza reka sabe papa mwungura adusengere kuri icyo cifuzo mana ibahe umugisha mana data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ibyo ushaka bibe mu isi kuko biba mu ijuru turagushimiye muri mugoroba w'uyu munsi tugushimiye ijambo ryawe tumaze kumva yo mwami imana mu izina rya Yesu Kristo ijambo ryawe ni inkota ijambo ryawe ni amavuta ijambo ryawe ni imbaraga zibasha kudufasha muri uru rugendo rugana mu ijuru o mwami imana mu izina rya Yesu abantu benshi banyazwa ibyabo ariko ni igitangaza abantu kutabimenya ariko wiyerekane mwami data wa twese uri mu ijuru imbaraga zawe ubushobozi bwawe umwuka wera azatwigisha kandi atuyobore atwerekere aho dukwiriye guca n'aho dukwiriye kunyura mu izina rya Yesu Kristo imitima yacu ubugingo bwacu yo mwami imana mu izina rya Yesu turagusaba tukwinginga aba bose bateranya aha ijambo ryawe tumaze kumva ijambo ryawe ravuga ngo wabwiye Dawudi aravuga ngo wabakurikira wababona kandi wagarura nibyo bajanye byose yo mwami imana mu izina rya Yesu umuntu wese yumve kuko nimba hari ico yanyazwe yegera umwami Yesu yambara umwami Yesu niwe dukuriye kwambara wenyine gusa umuririmbyi yaravuze ngo mfite umugabane umwami Yesu nituba hamwe nzahoranesha mfite umugabane umwami Yesu nituba hamwe nzahoranesha mfite umugabane umwami Yesu nituba hamwe nzahoranesha turagushimiye data wa twese uri mu ijuru
kugera mu mitima y'abasore abahungu n'abakobwa abasaza n'abakecuru buri muntu wese mwami amenye icyo yanyazwe ariko mwami ijambo ryawe rivuga ngo tugende tugarure ibyacu byanyazwe kandi kuko uri kumwe natwe ntacyo twabasha gutinya turagushimiye data batwese mu ijuru komeza kutugirira neza no kudusanga ubwiza bwawe icyubahiro cyawe ineza yawe tugereho ineza yawe tugereho ineza yawe tugereho ubwiza bwawe butugereho imbaraga zawe zitugereho ineza yawe tugereho mwami yesu turagushimiye turaguhimbaje icyubahiro kibi cyawe icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose turagushimiye kuko byose ubyumva tugukomeye amashyi kuko ari wowe ushobora byose mu izina rya kristo yesu